Turabasuhuje bakunzi b'Ishako TV, uri kumwe na Pasiteri Karekezi. Tubasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi, mujya mudukurikira mu buryo butandukanye, kandi tuvuga ngo Imana ibaho umugisha, Imana ishimwe cyane. Tunejejwe rero muri uyu mwanya no kongera guhura n'umushyitsi wacu Edouard. Imana ishimwe ko Imana yakugaruye inaha Edouard. Nanjye ndanezerewe. Imana ihimbazwe cyane. Ndanezerewe cyane, ndishimye. Twari kumwe mu minsi yashize uduha ubuhamya. Uyu munsi rero twifuje kukwakira hano. Banza wibwire hari igihe baba bataragukurikiye ubushize, abakunzi b'Ishako TV ubibwire. Murakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Nitwa Edouard Rucura. Ndi umugabo, ndubatse, mfite mbyaye 4, ntuye mu karere ka Muhanga, nsengera muri ADPR Murambi. Ndi umukozi w'Imana, nkora umurimo w'ivugabutumwa kandi sindeba n'amaso y'umubiri. Nari narabivuze muri bwa buhamya nabahaye, n'ubu ndagenda bivuze kugira ngo abatari baramenye babimenye. Ntago ndeba na gake, ariko Yesu yangiriye neza. Murakoze. Imana ishimwe cyane. Natwe turashima Imana uburyo yagiye gufashamwo, uburyo tubona ko amaso yawe atareba, ariko tukabona uburyo urimo ukorera Imana. Tubishimamo Imana. Imana rero umugisha Edouard, kandi ugubwe neza hano ku Ishako TV. Cyane cyane. Uyu munsi rero ubushize waduhaga ubuhamya, ariko uyu munsi ndashaka ko udufasha tukaganira ku ijambo ry'Imana. Abagukurikiye ku Ishako TV gakurikira ubutumwa bwawe, iby'Imana yagiye ishyira muri wowe. Imana ikugirire neza. Nge rero nka Pasiteri Karekezi, icyo nkora hano ndagira ngo nkwakire, nkwereka Nyagasani, kugira ngo abane nawe mu mwanya ugiye gukurikiraho, kugira ngo tuganirize ku ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Mana yacu, mu izina rya Yesu Kristo turagushimye. Amen. Wagize neza kurinda Edouard. Twongeye guhura amahoro, bishimirwe kandi icyubahiro kibi cyawe. Uyu mwanya rero tugezemwo kugira ngo tuganire ku byawe, imirimo yawe n'imbaraga zawe. Umufashe, umube hafi, kandi umurengeze imbaraga zawe, kandi Mwuka Wera abe kuri Edouard mu buryo bufatika. Turaheza imbaraga mbi za Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Turahaka ikaze ingabo z'ijuru, turaha ikaze Umwuka Wera kugira ngo baze babane natwe muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Edouard, karibu rero hano ku Ishako TV, ugerageze kuganiriza abakukurikiye, kandi Imana igiguha umugisha muri byose kubw'umurimo w'Imana uhagazeho. Murakoze cyane. Nanjye nejejwe no kongera kuganira namwe uyu munsi ijambo ry'Imana. Ushize nari nabahaye ubuhamya, none ubu ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana nk'uko umwami Imana yaringabiye. Imana ibarebe neza. Hano ngira Bibiliya 2 ngeze, murazibona. Bibiliya 2. Impamvu ngira Bibiliya 2 zose ni zimwe, ariko ibinyarwanda birimo, ikinyarwanda kirimo kigenda gisa n'igitandukanye, kuko imwe niyo hambere cyane, indi ni nk'iya vuba. Niyo mpamvu nkunda rero gusoma Bibiliya, nubwo mundeba ntareba n'amaso, nkunda Bibiliya cyane, nibyo nahamagariwemo ngo nkorere Imana. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka turirimbe indirimbo ngufi cyane tudatinze. Indirimbo y'20 mu gitabo, mu ndirimbo zo gushimisha, tuyiririmbane rwose. Mwijuru imbere y'Imana, mfite umuntu mvugira, n'umukuru w'abatambyi, kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we,
ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho, mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye, ashaka kunyihebesha njyantumbira mu ijuru. Ndeba y'umukiza wanjye wabinkuyeho byose, kera yaramongereye nuko sinzarimbuka, kera yaramongereye nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza ambonyeho amaraso, ntancira urubanza rubi, anyita ukiranutse. Yarancunguye ngo mbuwe, niko kunyishingira, ubwo adapfa sinkipfuye, njye na Yesu turumwe. Yarancunguye ngo mbuwe, niko kunyishingira, ubwo adapfa sinkipfuye, njye na Yesu turumwe. Amen. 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 Iyi ndirimbo iri mu ndirimbo nyinshi nkunda, hari nyinshi ziri mu gitabo nkunda, ariko iyi ikaza mu za mbere kubera ko impamiriza neza, mpamya neza, neruye neza. Amen. Amen. Ko ndi ku mutima wa Kristo, kandi ko Kristo anzirikana, kandi ko yancunguye, nta kindi kintu gishobora kumuca inyuma ngo kize kimunyage. Amen. Ndi ku mutima we. Haleluya. Kandi iyi ndirimbo inyereka neza ko urubanza rwanjye Kristo Yesu yaruburanye. Amen. Yararuburanye. Ubonye ko hano havuze ngo Uwiteka umucamanzi yambonyeho amaraso ya Yesu nyine, ntancira urubanza rubi, anyita umukiranutsi. Imana ishimwe. Noneho rero nanejejwe no kuboneka uyu munsi. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Dusome muri Bibiliya hano mu rwandiko rwandikiwe Abakolosayi, urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi ibice 2 umurongo wa 14. Ndakoresha Bibiliya zombi. Muri iyi Bibiliya yera iri hano, iri jambo ryaho rivuga ryeruye rikavuga ngo yasibanganije, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba. Imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi, ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Imana ishimwe. Amen. Muri iyi ngiyi, muri iyi Bibiliya yindi iri hano, iravuga ngo yasibanganije urwandiko rwadushinjaga kubw'imyenda twarimo, kubera amategeko tutabashije gusohoza, irarushwanyaguza, irubamba ku musaraba. Yahemuye ibihangange n'ibikomangoma, ibagarura nk'ingaruzwa muheto, ibivuga hejuru, ibagarura nk'ingaruzwa muheto, ibakurura nk'ingaruzwa muheto inyuma ya Kristo
oya ibakurubana nk'ingaruzwa muheto inyuma ya Kristo watahukanye intsinzi kubw'umusaraba we. Imana ishimwe. Amen. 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 Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ashimwe. Iri ni ijambo numvishe twabanje tukaganira akanya gatoya, kandi numva ko tuzaganira n'irindi jambo ry'Imana ryinshi. Umwami Imana yarampamagaye, tuzakorana umurimo w'Imana igihe kinini. Turifuza ko ubutumwa bwiza bugera ku isi yose. Amen. Amen. Kandi iyo tuvuze ubutumwa bwiza, hari igihe abantu bibaza ngo ubutumwa bwiza ni iki? Ubutumwa bwiza abantu barashaka kumva igisobanuro cy'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ni ubutumwa butandukanye n'ubwo abantu bagiye bumva bundi bw'abantu bisanzwe. Ni ubutumwa buvuye ku Mana. Ubutumwa bwiza ni ubuvuye ku Mana. Wabona ubutumwa buturutse kuri mwene wanyu, ku nshuti bisanzwe byo mu muryango cyangwa se ku bandi bantu, ariko ntubone ubutumwa bwiza. Wabwita bwiza kubera ko wenda ubonyemo akandi kantu kakunejeje, ariko ntube bwiza bwo kugera ku rwego rwo kukurokora. Ahari ubutumwa bwiza bukiza rero ni muri Kristo Yesu. Amen. Niyo mpamvu bwitwa bwiza. Burakiza, burokora umuntu, bumukura mu icuraburindi, bumukiza kavukire ye, bumukiza karande, umuntu agahinduka icyaremwe gishya. Haleluya. Akandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Naho ngaho ubutumwa bwiza bubera bwiza. Kandi ubutumwa bwiza ninde? Ni Kristo Yesu ubwirwa abantu. Kristo Yesu niwe butumwa bwiza. Amen. Amen. Hano Paulo rero yandikiye abakorosayi, abandikira ababwira ubutumwa bwiza, ababwira ibikorwa Kristo Yesu yakoze, ababwira umumaro wa Kristo. Niyo mpamvu dusomye hano iri jambo nshaka kugira ngo mbaganirize rivuze gutya. Intego y'iri jambo ni ijambo rivuga ngo humura, Kristo Yesu ari hejuru y'imbaraga zose. Humura, Kristo Yesu ari hejuru y'imbaraga zose. Amen. Niwo mutwe w'icyigisho. Humura, Kristo Yesu ari hejuru y'imbaraga zose. Amen. Amen. Haleluya. Ariko Amen. Mu byumve ukuntu Kristo Yesu ari hejuru y'imbaraga zose. Mbere yuko tuvuga ngo ari hejuru y'imbaraga zose, ndagira ngo mbere yuko dukomeza mvuga iri jambo imbaraga zose akanya gato. Nabonye ibintu byose binanirwa. Amafaranga arananirwa cyane. Umuntu yakoresha akagira amafaranga ananirwa. Dufite ingero z'abantu bari bafite amafaranga menshi, amafaranga ageraho aranashira, cyangwa banayafite amafaranga arananirwa kubakura mu bibazo bibagoye. Ingero zirahari, namwe amaso arabaha, harabo mugenda mubona amafaranga yarananiwe cyane. Amashuri arananirwa. Wakumva ute ko umuntu yakwiga mu Bwongereza, akiga mu Bushinwa, akiga muri Amerika, uyu munsi wa none akaba nta kazi afite, adakomeye, atagira imodoka, agenza ibirenge nk'abandi bose. Uwo muntu numva ko yakagombye kubera ikirangirire, ariko amashuri arananirwa. Ibintu byose birananirwa. Imbaraga zabyo zigacika, ariko imbaraga za Kristo Yesu uhereye kera kose. Amen. Ziracyari zose, uko yazikoresheje aducungura, n'uyu munsi ziracyariho, ziruzuye. Haleluya. Kandi niko zikomeje, zizanakomeza. Amen. Hano rero dusomye Paulo yandikira Abagalatiya avuga ngo yasibanganije urwandiko rwaturega, rwadushinjaga kubw'imyenda twarimo, kuko tutabashije kubahiriza amategeko yose uko byari biri. Iki ni igihe Paulo yari arimo atunga urutoki ku bintu byagiye binanira abantu ntibibashe no kubacungura. Byari bihari, birananirwa, bigira imbaraga nkeya. Ni mu gihe cy'isezerano rya kera arimo atunga urutoki. We yabivuze ari mu isezerano rishya, ariko atunga urutoki mu isezerano rya kera, yerekana ko ibitambo byananiwe, yerekana ko amategeko yananiwe gucungura umuntu ngo amukize nk'uko bikwiriye. Yego, washaka kubimenya azasome mu Baheburayo ibice 10 uhereye ku murongo wa mbere. Uzumva ibitambo n'amategeko byose uko byakorwaga, uko byageze igihe cyo kunanirwa rwose. Ariko byagera ku murongo w'9 muri icyo gice cya 10 havuga heruye, hakavuga ngo
avuga heruye akavuga ngo dore ndaje nzanywe no gukora ibyo ushaka ngo akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Amen. Uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubeshejwe nuko umubiri wa Yesu Kristo watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka ryose. Amen. Niko mu Baheburayo havuga ibice 10 umurongo w'9 n'uw'10 bazahasome. Ariko hano havuze neza noneho haravuze ngo uru rwandiko yararusibanganije rwadushinjaga kubw'imyenda twarimo kuko tutabashije gusohoza amategeko. Imyenda yari iyi twari dufite umwenda wo gusohoza amategeko. Kandi amategeko atangirira hehe? Abantu baravuga bati buriya ni Mose wayaherewe ku musozi wa Sinayi, bakaba bazi ko ari aho ngaho gusa bayaherewe. Ariko amategeko atangira mu ngobyi ya Edeni. Burya niho atangirira kuko Imana yabwiye Adamu iramubwira ngo biriya byose urabyema ariko kira ntuzakirye. Ubwo kigiyeho iki? Kigiyeho itegeko. Yego nawe riramunaniye. Rimunaniye niko twese twokamwe n'icyaha. Abakomoka kuri Adamu twese biba bigenze gutyo. Tuvukana kamere y'icyaha. Yego yo gucumura icyaha cyumwe cyatumye twese tuba abanyabyaha. Yego tugira dosiye y'icyaha gikomeye. Yego ariko Yesu Kristo reba ikintu yaje kudukorera. Twari abatsindwe twaratsinzwe twese. Twari twaratsinzwe isi yose yari yaroramenye. Nta muntu wari uhari ngo ajye imbere avuga ati ngewe narabishoboye ngewe narabitsinze. Nta muntu wari uhari. Ariko dore Kristo Yesu yaraje asibanganya urwandiko rwadushinjaga. Amen. Amaze kurusibanganya ntiyagarukiraho ararushwanyaguza. Amen. Urwo rwandiko mbese rwashwanyagujwe ryari? Bibiliya iravuze ngo nuko arubamba ku musaraba. Amen. Ariko urwo rwandiko rwadushinjaga Yesu yaruzamuriye ku musaraba ubwe mu mubiri we ndani. Yego niho yazamuye urwandiko rwadushinjaga. Yemeye kwambara kamero k'umugaragu w'imbata niko mu Bafilipi havuga. Haleluya. Yemera kuba nkatwe mu Bafilipi ibice 2 umurongo wa 5 kumanuka hepfo. Yemera kuba nkatwe. Yambara kamero kacu, kamero k'umugaragu w'imbata. Yisiga ubusa. Kwisiga ubusa ntago ari ukwisiga, ni ukwisiga, kwimaraho, kwicucura, kuba ntacyo usigaranye. Kristo Yesu yitanga wese kugira ngo adukize ya dosiye mbi. Amen. Yego ariko amen. Reka mbabwire ikintu. Muzi yuko Adamu akimara gucumura twese twasanzwe twarabaye abanyabyaha burundu. Noneho kandi hakozwe iperereza, hakozwe icyo twita mu ndimi z'amahanga interrogatoire. Iperereza rikaze. Yego dusanga twese twafashwe n'icyaha burundu, kiradusama, kiradufata rwose. Ariko Yesu Kristo ni igikorwa yakoze dore ngiki. Amena. Amen. Iyo tubitekereje ukuntu yitanze ngo asibanganye urwandiko, dore rero usibanganirije hariya ku musaraba. Amen. Hariya ku musaraba. Amen. Umuntu wese ubyemera akabyizera akareba ku musaraba uwazakira, uwazarokoka, uwazahabwa ubugingo bw'iteka ryose. Haleluya. Kuko Yesu Kristo niwe uhanaguraho ibyatuzengereje uhereye muri Adamu. Arabihanagura n'ibindi byose. Njya numva abantu barwana n'ibyo bita karande, bakazengerezwa ngo na karande zo mu miryango n'ibiki. Dore ubikuraho ukuraho karande nguyu ni Kristo Yesu. Ni mumwizere. Amen. Ariko mumwizere, nanjye naramwizeye arankiza. Ntimuzi ko se abantu batareba n'amaso bagira ingeso yo gusabiriza? Abenshi bamwe na bamwe, uretse ko uyu munsi wa none ubona bari kugenda basobanuka bahura n'ubuyobozi bukabasura bakagenda babazamura babasanga. Ariko ubu murabizi cyane bamwe baracyafita ku kageso, na kera barasabirizaga cyane. Ariko urebe Yesu amaze kungeraho jewe. Haleluya. Amen. Yego sinigeze nsabiriza, ariko niho byari kugana iyo Yesu atangendera. Nari gusabiriza kuko ntarakizwa, nambaraga igipira giturutse hano hejuru kigeze hano hepfo cyonyine, meze nabi. Ariko Yesu amaze kongeraho. Haleluya. Angira neza, nkiza karanda, nkiza umwaku, arankiza mu buryo bwose. Urwandiko rusibanganyije. Ntatinze rero kiri byasibanganye. Ntatinze uyu mwanya ndagira ngo mbabwire ngo afite imbaraga zo kubikora n'uyu munsi, aracyabifitiye ubushobozi.
hano nk'uko twabibonye twabonye yuko ngo amaze kurushwanyaguza yarubambye ku musaraba urwo rwandiko kugira ngo rutazongera no gukopfora, rutazongera kuvuga, rutazongera kugira icyo rutwara abantu, mbese abantu bizere Kristo Yesu barokoke bakire. Amen. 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 Bamwizere niwe mwami w'amahoro. Haleluya. Ariko Amen. arangije ntabwo byagarukiyeho ngo nuko agahemura ibikomangoma n'abafite ubushobozi. Uyu wahemuye ibikomangoma agahemura abafite ubushobozi. Ibyo bikomangoma ni ibiki? N'ibyo by'abafite ubushobozi ni ibiki? Izo ni imbaraga z'abadayimoni yakubise hasi. Ni shitani n'abadayimoni be yarabakubise hasi. Haleluya. Yesu ahimbazwe. Yakoze igikorwa gikomeye. Haleluya. Abohora abantu. Imana ishimwe. Mbese niba hari umuntu wabohoye isi ni Kristo Yesu. Kristo Yesu yabohoye isi. Amaraso ya Yesu yabohoye isi. Kwitanga uko ajya ku musaraba yaratubohoye. Amen. Amen. Yaratubohoye ngo turokoke urupfu rw'iteka ryose. Imana ihimbazwe. Tudatinze hano tubonye ko ibyo bintu by'ibihinza n'ibikomangoma n'iby'abafite ubushobozi ntabwo yabikubise hasi gusa, ahubwo yabikuruye nk'ingaruzwa muheto inyuma ya Kristo watahukanye intsinzi ku musaraba. Amen. Ni ukuvuga ngo Yesu ari hejuru y'imbaraga zose. Ngaruke mbabwire ngo nimuhumure, Kristo Yesu aracyafite imbaraga zose. Nimumwizigira aracyafite imbaraga zose. Kandi n'uyu munsi haleluya, haleluya, hagira ibintu ashwanyaguza, hagira ibintu asibanganya, byabazengereje, byarabazengereje. Isi n'uyu munsi iracyafite ibiyizengereje. Harimo abantu bakiri ahantu Satani akibatwaje igitugu. Hari abantu Satani agitsikamiye, hari abantu bakiri mu mwijima, hari abantu bakizengerejwe, hari ibintu bibi gihari, ariko nimwizere Kristo Yesu aracyafite imbaraga zo gusibanganya ibyo bintu akanabishwanyaguza. Imbaraga zakuzengereje akazikubita hasi. Izina ry'Uwiteka Imana yacu rigahabwa icyubahiro, nawe ukarokoka ukabona ubuzima bwiza. Haleluya. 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 Ndagira ngo mbabwire ngo Kristo Yesu aracyari umwami kandi ingoma yarayitsindiye, aracyafite imbaraga zose. Amen. Reka mbabwire, Kristo Yesu yatahukanye intsinzi ku bw'umusaraba. Amen. Nta n'undi uzamusimbura. Ntawe uzamusimbura. Ubitekerezaho iki? Ntabwo njya gusoma ahantu henshi. Tuzagira igihe, tuzashaka igihe cyangwa tuzagira igihe tuzajya dutegura n'ibindi byigisho runaka tubitambutse tubwirize abatuye isi, kuko ni ngombwa. Yesu arashaka ko ubutumwa bwiza bwamamara. Ariko uyu mwanya reka mvuge ngo ni nko kongera kubasogongeza kubinyuzuye cyane, ni nko kubasogongeza kubinyuzuye, ni nko kubabwira ubuntu nagiriwe, ni nko kubabwira ukuntu Yesu yambohoye, ni nko kubabwira ukuntu yashwanyaguje urwandiko rwanshinjaga. Kandi si njye gusa, namwe yarababuraniye, urwandiko ararushwanyaguza. Muri mbyi ikora ukuntu yavuze, yaravuze ngo yanyishyuriye ideni nta rubanza mfite, yanyishyuriye ideni nta rubanza mfite, yanyishyuriye ideni nta rubanza mfite, yanyishyuriye ideni nta rubanza mfite. Amen. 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 Niyo mpamvu ngenda kuyidembe, ngenda nezerewe, numva mfite amahoro, numva nejejwe na Kristo Yesu. Ubundi Yesu yaratsinze. Amen. Nimumwizigire mwese. Amen. Nimumwizigire. Amen. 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 Igahemura bene ibyo byose byakuzengereje, nimumwizigira arabihemura n'uyu munsi. Nukuri. Iby'uyu munsi si byo bikomeye kuruta ibya mbere. Ibya mbere nibyo byari bikarishye cyane. Yego. None ubu yananirwa n'utwo dutero tukugeraho tunzuru. Yananirwa niyo myuka mibi yakuzengereje. Yananirwa gutsinda utwo twanyabingi bakoherezaho. Yananirwa gutsinda utwo tuntu tw'ubutega n'ubuhembe bakoherezaho. Yananirwa gutsinda izo mbaraga z'abakonikoni z'uburyo butandukanye. Yananirwa gutsinda ibyo ngibyo bakuroga. Aracyafite imbaraga zo kubishwanyaguza. Nimuhumure, Yesu aracyafite imbaraga. Amen. Aracyafite imbaraga. Haleluya. Mwizigire, aracyafite imbaraga. Cyakoze icyo ngusaba, va mu bapfumu, uve mu barozi, uve mu bibi, umwizigiri. Amen. Nawe azakuyereka. Murakoze. Ndagira ngo ubitekereze neza. Niba uri muri
bamwe bashobora kumwizera uyu munsi, umwizere kandi ufate umwanzuro mwiza, urebe uko agira neza. Ntago ari iby'umunwa, ntago ari amagambo, ibikorwa bye biraboneka cyane. Amen. Biraboneka nanjye yangiriye neza. Ndagira ngo mu kubitekereza aho uri mu mpande zitandukanye hirya no hino, ukimara kubitekereza umanuke n'amavi yawe, nubishobora gupfukama, nubishobora kwicara, nubishobora guhagarara, mbese ukuri, niba uri no mu modoka, niba uri na hehe, niba uri na hehe, ndagira ngo uce bugufi wemerere Kristo Yesu, umubwire uti Yesu nanjye wambohora, nanjye ndakwemereye. Reka dusenge. Amen. Reka dusenge kandi mwizere. Reka ngusengere, izere ngusengere. Mwami Yesu Kristo, mushumba wacu mwiza, wowe ukunda intama zawe, ugashimishwa no kuzikiza ibirura n'amasega, ntama zawe ukazirokora cyane. Uyu mwanya turasabye nk'uko wabikoze, ugasibanganya urwandiko rw'imigenzo rwaturegaga, ukanarushwanyaguza, ugakora ibyo bikorwa bikomeye. Haleluya. N'uyu munsi imbaraga zawe ziracyariho, imbaraga zawe ziracyakora ibitangaza, uracyakiza abarwayi, uracyakiza imitima y'abantu, uracyabatura abantu bari mu mwijima, uracyirukana za nyabingi n'ibitega, uracyirukana uburozi, uracyirukana imbaraga z'abakonikoni. Uyu mwanya ndasenze, ndavuze ngo, ndasabye ngo imbaraga zose z'umwanzi zimenagurike mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, imbaraga z'umugome zose uzimenagure, abantu bawe bakire, barokoke, bahabwe ubugingo buhoraho, kandi mu mubiri banezerwe, bakira amahoro atukomoka muri wowe Yesu. Izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Urakoze Yesu kuko wumvishe ubugingo buzima bube mu bizera bose, mu bakwakiriye bose, bakira ubugingo buzima, bakira amahoro, bakira umutekano. Abatasinziraga bajye baryama basinzire. Haleluya, haleluya. Abari bafite za karande zibaveho burundu, abari bafite imyaku yose ibaveho, abari bafite imikoshi, dayimoni w'inyatsi yarabazengereje, uwo dayimoni atsindwe kwa jina la Yesu. Abantu bagira amahoro mu izina rya Kristo Yesu niho tubisabye. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Murakoze cyane. Imana ishimwe rero kandi Imana iguha umugisha. Murakoze cyane. Imana ishimwe. Hari aho twavuye, hari ibyo yishyizeho kugira ngo turonke ubugingo buhoraho. Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. Muririmbyi niwe waririmbye, atariko cyane cyane ndashima umwami Yesu, yaravugaga umusaraba, agashima imva, atariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Amen. Hari imbaraga z'Imana zakoze kugira ngo ducungurwe, kandi ntabwo tugomba kubaho nk'abantu batabiha agaciro. Tugomba kubiha agaciro kuko hari ibyo Imana yakoze ku buzima bwacu. Imana ishimwe cyane. Navuga rero Edouard, Imana igumugisha kubwo kudukangurira ijambo ry'Imana washatse kutugezaho uyu munsi. Imana ikugirire neza kandi Imana igumye kukubaka muri byose. Imana ishimwe. Bakunzi rero bishako TV, tunejejwe no kumvira ijambo ry'Imana, kandi rwose turinginga kugira ngo twe kubanka zabi babandi baryumva ntibashyire mu bikorwa, ahubwo tujye twumva ijambo ry'Imana ariko tunarishyire mu bikorwa. Kuko Yakobo yaravuze ngo nindererwamo, undi aravuga ngo nitoroshi, nitara ry'ibirenge byanjye rimurikaho ibirenge byanjye bikomba guca. Ijambo ry'Imana nirigwira muri twe tuzagira byinshi. Imana ishimwe. Dawudi aravuga ngo nararibitse ngo ntagucumuraho data. Ijambo ry'Imana iyo ryabaye ryinshi muri twe ntabwo biturinda ibicumuro, ni bariyeri y'ibicumuro. Imana ishimwe cyane. Ndabakangurira rero gusoma ijambo ry'Imana kuko niho hava ibisubizo byose. Imana ishimwe. Hari ikindi ijambo ry'Imana rijya rikora muri Zaburi 107:20 ngo yohereza ijambo rye kugira ngo rikize indwara, bituma abantu batinjira mu mva zabo. Iyo tumaze kumva ijambo nk'iri umukozi w'Imana asomye, hari icyo rivugurura mu buzima bwacu, hari icyo rivugurura mu bibereho yacu y'umwuka. Navuga rero ngo Imana ibahe umugisha kandi mugubwe neza kubwo gukurikira ubu butumwa bwiza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen.